subscribe, kandi mbere yuko dutangira nawe utarayikora turakwibutsa kuyikora, kuko ubu duteye inkunga ikomeye kandi bidutera n'umwete, kandi nawe bijya bituma iyo dushyizeho video nshya uhita ubimenya. Uyu munsi rero iyi ni itel A60L tuyikuramo verification, Google verification, nangwa se aka kagufuriyo tukabonye muri dutekereza FRP. FRP bijyo maze gufomatinga telefone wakoresheje uburyo bwa hano ku ruhande bwa factory reset. Noneho wagiye mbere kakubwira ngo shyiramo Google account cyangwa se shyiramo email, shyiramo password y'i telefone, kandi ntabyo waruzi byombi. Ubwo bivutse ko hadukomeje imbere bara. So icyo gukora ni iki? Sim card twayikuyemo, tukanda next. Sim card, insert sim card, it's fine. Then next. Muratwihanganira n'abarwaye mu gripe. Noneho umbero technician mureba ko nashyizeho wifi, ariko aka kanya ntiturayikenera. Turakanda kuri use mobile setup, use mobile network for setup, kandeho. Then now kande next, now kande next. Urangije gato ikiri gusacinga kuramo sim card mu buryo bwihuse. Ikiri gusacinga harimo sim card, itukuramo sim card. Noneho iyo bamaze kwandikira uku nguku ko nta rezo, itukandaho ok. Kanze ok bagusubiza inyuma, ugitukandaha ugahita ugera kuri Google service. Ariko bakagufuri karacyarimo, mwitonde ugascrolinga down kakanda kuri accept. Noneho batugeje aha ngaha, ntuzakore ku kambere ka fingerprint, nawo ka gatatu ka password. Tugiye kubanza kuri face unlock ka kabiri second, kandeho don't put anything here. Ugira ikintu wandikamo, ntushyiremo pin iyo ariyo yose, ahubwo urakanda kuri screen lock option. Aha then choosing partner ukoreshe iyo wabona yose, ariko isubiremo inshuro nyinshi. Ujye ukanda next inshuro nyinshi, then next. Okay, badushubije inyuma, nuko bigenda. Uhita ukanda aka ngaka, iyo habaye umweru gusa, aka rimwe gusa, ubundi ukagaruka ahangaha, kanda kuri screen lock option, kanda kuri ahangaha. Maze gukanda aha uhituza ukagira uku nguku, n'ubundi komeza gukoresha umubare mutaribagirwa, komeza confirm. Iyo ijambo rimaze kuza rero uhita ukanda aha kuri app info, hanze kuko ruguru ntabwo nkanze kuko hepfo. Uhita uhinguka kuri setting, kanda kuri open. After imaze ukanda kuri open ujya kuri apps, maze ukanda kuri app ujya kuri all app, maze gukanda ujya kuri android setup. Android setup imaze kuyigezaho ahangaha, uraza ahangaha hepfo, kanda kuri force stop. Maze ukanda kuri force stop, uraza kuri storage and cached ugasiba. Umaze kubisiba ugaruka inyuma, ukagaruka inyuma nanone ukaza gushaka Google Chrome. Ntuzayikoreho, uzayereke ahubwo umanuke hepfo uye kuri iyi Google Play service. Ubanze uje kuri ahanga kuri force stop, nangiza uje kuri storage and cache delete. Nurangiza ku deleting usubire inyuma ariko ukoresheje ko ruguru, uje kuri disable. Umara kwikora disable, nareba tukamaze kwikora disable, ugaruka inyuma gato. Mara kugaruka inyuma uje kuri Google Go ahangaha, nayo ukore disable, ugaruke n'ubundi uje kuri force stop. Noneho usubire inyuma, manuke hepfo, hari ahandi dushaka YouTube, nayo ujyeyo. Mara kujyayo uje kuri storage and cache, usibe clear storage hombo hakande. Nurangiza usubire inyuma gato,
ushobora kujya kuri open kuri telefone zimwe na zimwe bigakunda, ariko iyi ngiyi uburetse kujyayo murumva ko telefone FRP yamaze kuvamo, murabibona FRP yavuyemo, noneho ukande nayo kuri I'm sorry, irihuse cyane, turasubira inyuma gato, ukande kuri disable, umara gukora disable ukande kuri force stop. Ibyo iyo birangije usubira inyuma gato gato, kamanuka hepfo, kamanuka kuri account and password, ahangaha ukageramo, iyo usanze akarika ukanda hano kuri play service, account mureba yamaze kuvamo, iyo usanze ikiriho rero urayisiba. Noneho turagaruka inyuma, inyuma tugaruke inyuma gato, kuri telefone zimwe na zimwe bizakomera no gushyiramo password nyiri yaha, ariko ibi ngibi ntibishoboka, ubwo turasubira inyuma imwe kabiri konyine, tugaruka aha, twongere dukande kuri face unlock, noneho ukande kuri face unlock, dukande kuri lock screen, duhite tuza noneho aha kuri aha ngaha, hano twakanda agapatira ni aha, ujye no kuri pin, mara kujya kuri pin ushyiremo akabare urebe ko gakunda rimwe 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 inshuro itanu, kuri next ariko kuri rimwe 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 inshuro itanu, five times one one, then next, so fine. Noneho wongere ugaruke ukandeho ubundi face unlock, ugaruke kuri screen lock ukandeho, ugaruke uze ahangaha kuri password, niho tutarakora aho setting mu password udashobora kwibagirwa, ukandeho kuri save, ubwo niyo nshyizemo yemeze ngero yandikemo sore nibeshye ni save. Wewe si ngombwa gukoresha iyi password, uzakoresha iyo ushaka nyine utaribagirwa, then confirm. Okay, si ngombwa, turacrosinga, it's fine. Noneho twongere duhite tuza aha ngaha, noneho ubukurikiraho turakanda hano kuri password. Imbuke mbere twakoreshaga kwa hagati ka face unlock, kwa kagero kakaduha apu ishatu ahantu hatatu, nabwo tugahitamo. None hano tugiye kuri aka ka kabiri kanditse ngo password, tukandeho. Nitumara gukandaho rero tujye guhita dukanda kuri skip, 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 kandeho. Nano kandi skip na none, itel yamaze kuza, ukande kuri aka kantu. Iyo byarangiye tubibona, iyo bitarakunda bagusubiza inyuma, n'ubundi ugakora ziriya ntambwe uzikora inshuro nyinshi zishoboka. Reka turebe ahangaha uko bimeze, ndagira ngo mwamaze kureba ko Google Play Service twamaze kuzihagarika. Okay, abantu bagiye bamaze ikibazo rero cya Google FRP, ubu buryo mweretse buzabukoresha kuri Google, sorry, kuri Android 10, Android 11, Android 13. Nubangu kuri Android ya 11, 12, na 13. Android 10 nayo tuzagenda tuyibereka kuko iroroshye uyigeranyije n'ingiyi, kuko izi nizo zari zarananiranye cyane zifite security ihambaye. Niba wumva unejejwe n'ibitukweretse, kanda kuri subscribe. If you are happy because of this video, please click on subscribe button. Thank you for watching. Bye bye. Naho ubutaha, murakoze cyane kandi turabakunda.